Yeah, welcome again twongeye kubasoza kandi tubifuriza ikaze ni kwisumba TV ngende miki nko mumenyereye. Uyu munsi rero twabagereye ahantu kure twakoze urugendo rukomeye twagiye kureba umuvuzi gakondo Black number 1. Uyu munsi rero turi muri karitsiye ahantu sinzi ko nwahita gusa ni hafi ya Nyamirambo baturangiye hatuye ngo tujye kumureba tugiye kumuga gitoma rero sasa turebe ni umuntu ufite udushya dutandukanye byatari umuntu ufite kuba yafata igi akarivugisha rikavuga live bireba umuntu ufite kuba yafata umutwaro w'inkwi cyangwa se w'ibiti byatemwe mu ishyamba akaba yarishira mu cupa bigakunda ya reka rero dukomeze turebe twagerayo ahatuye kibaza ni umupapa ni umusore ni umuntu utangaje cyane ka tugere ku irembo iwe ahatuye tukomange turese niba yaduha karibu meze neza yego twe tuje kureba Black number 1 yaba hari arahari karibu muzamura yego murakoze cyane ya dukomeje rero tujye kujya mu rugo rwe tube twabasha kubona byinshi bitandukanye ndetse biteye amatsiko nanjye don't believe it ntabwo nzi niyo ari byo cyangwa se ari ibintu bimuvugwaho cyangwa se ubuvuzi gakondo akora butandukanye ndetse buteye ubwoba cyangwa se bwatunguye abantu benshi bari bamuzi ku bintu byamaje cyane ndagira ngo rero dukomeze turebe ko tumubona niba ari butwakire ya reka dukomeze rero tugere iwe tukomange nabonye ko badukinguriye kuri gate tugisigaje kugera mu nzu iwe tukamubwira ya sorry turamubona banzo lindire gatoya kugira mbanze ndamurabe ari karavuga umuntu ya nta kibazo turarindire rero reka turebe niba Black number 1 ari butwiyereke tukamubona tukamenya byinshi akora twifuza kumenya byinshi ndetse nawe mufite amatsiko yo kumenya se akoditsi murabizi yari umumaji ariko ubu noneho ni umuvuzi gakondo utangaje cyane mu buvuzi tegereza gatoya nk'iminota itanu kuko ari kuvura umuntu yego nta kibazo murakoze cyane turamutegereje rero ngo arimo aravura baratubwiye ngo ari kuvugana na sogokuru ntabwo tuzose sogokuru niba bakorana tukagira dutegereze turebe karibu twitabe turi mu rugo iwe ahakorera ubuvuzi bwe baba ifite ikibazo wamubaza uzatwandikira ku Isumba TV kore like share subscribe ndetse no muri comment twandikire turabona kinguye Black number 1 welcome muraboneza yego twe tubasuye Dr. Black number 1 Dr. Black number 1 tugwaye ikaze kuri Isumba TV okay namwe kuri Isumba TV mbahaye karibu yego ariko nkuko bisanzwe nari narahagaritse kwakira abanyamakuru kubera akazi nkora k'ubuganga uri kuvura se turabona ufite ibi tw'uduti mba ndimo ntunganya utuntu nk'utu ni bivura na stress ibiti se ndi kubona mu ivide rya no kubibara nta muntu yo bibara ngabirangize bivuze ko nk'umuntu afite gucika intege cyangwa stress ashobora kubibara ari mu gihe yo bafashe umuti uri mu wamuteye nk'isereri isereri ni ikintu gikorerwa mu bwonko hanyuma rikamfasha so narindimwe rero ndi tunganya so ushobora kwibaza ngo ese ibi bintu byagiyemo gute yaba dukurikiye ku Isumba TV mufite amatsiko menshi mufite kumenya byinshi mugasobanukirwa kuri Black number 1 akodera ngaha rero akanakantu gatoya cyane yego kuko aka muri laboratoire uretse kuba kavura umuntu afite nka stress mu mutwe cyangwa akareba akantu kameze nk'igitangaza ariko mba mfite n'ubushobozi bwo kuwazana nk'igi ukazana igi noneho wewe w'umurwayi cyangwa wewe w'umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi ukazana igi rikaba ariryo risuzuma rikavuga je ukavugana naryo nanje nkavugana naryo kandi ari nawe ugizani igi rikavuga byakunda byakunda yamurumva ko ari ibintu biteye amatsiko cyane ndetse n'ibintu biteye ubwoba se ibyo ry'ibigufasha bigufasha kugira ngo umenye ibyo bakoroze ibyo rimbwira ni ukuvuga igi yurizanye
esokuru hari sokuru yampaye ino mpano yego kandi sokuru nawe impano yayihawe n'Imana niko yantangarije yego sokuru yanzaniye impano rero yo kuvura ankura mu byo kuririmba nakoraga ankura mu by'ubumaji ubu ndatangaza ko ibintu by'ubumaji nsa n'umuntu amaze kubihagarika kuzageza igihe sokuru azabinyemerera cyangwa se ibintu byo kuririmba kuko ubu noneho aransaba ko nkora nkoresha impano yampaye yo kuvura Braka abantu bakumenyereye ku bintu by'umumashi cyane naho bagukundiye akenshi se kuki wafashe umwanzuro wo kubyikuramo cyangwa se guhagarika si jewe mfite sokuru umunsi muzakenerera muzazana igi cyangwa muri gure imbere y'abantu benshi hanyuma ryagi ibe ryavuga nyirizina n'iryo rizavuga ibyo byose n'impamvu bambujije gukora magic impamvu rya sokuru yambujije gukora kuririmba ibintu by'umuziki ariko hanini nje namubajije impamvu kuko namubwira ati je nubwo mbikora ndabikunda bimpuza n'abantu we arambwira ati ikibazo n'abantu benshi barozwe so kandi akaba ashaka kongira impano irenze yo kuvura abantu. Ese iyo mpano ni wewe wayigusigiye cyangwa se n'ubuvumbuzi wowe wikoreye ku giti cyawe? No, ni impano imaze igihe kirekire nahawe n'ababyeyi abasokuru banje kuva ku basokuruza mama, papa bose impano yo kuvura niyo navutse sana. Braka rero watubwiye ko umaji ntibabikora ubwo je naravuga nasanze bavura. Yes, watubwiye ko hari ibintu by'umuziki wagiyemo mu Kinyarwanda I think. Ushobora kuba warabivuyemo cyangwa se byarakunaniye cyangwa se waragishijwe inama waragiriwe inama I mean na sogokuru wawe kugira ngo ukomeze umwuga wawe cyangwa se impano yawe kuba wavura. So ni iyihe mpano waba ufite atari ukuvura? No kuvuga impano y'umuziki cyangwa impano y'ubumaji impamvu sokura yimbuza nuko abona nta n'ikintu kinini because igihe kinini ariko ntacyo bingezaho kandi yaragerageje kumpa ubushobozi bwo kuririmba neza guhanga indirimbo nziza kubyina neza kuririmba neza amajwi meza ariko akabona ntacyo bingezaho abantu bankwe nabavuga ati uyu muntu bega sinzi ukuntu bimeze wasanga tuzuye wasanga ari umurozi ibintu nk'ibyo none sokuru aravuga ati ibyo bivemo turabe ko wovura abantu lozwe kandi kuvura bitangana umutekano kuko haza umuntu abishaka arwaye ntumenya n'uwabimukubwiye ukabona araje ati je ndwaye gutya kubw'impuhwe n'urukundo n'imbabazi umuntu akitanga kamuvura ese waba ufite indirimbo wanditse kugira ngo bafate ese wakuru afite umwanzuro wo kuba yaguhagarika kugatukomeze hari indirimbo wanditse ndetse wapafumye gaga cyane ufite indirimbo maze gusohora zigera nko mu munani zigaragara video aya na ma audio nyuma nkaba mfite nanone n'izindi zitarasohoka muri make ni indirimbo 36 albumu eshatu ufite indirimbo nyinshi vema na albumu ntiyarangiye yose izo wasohoye audio ni zingahe n'umunani none byumvikana ko uri umu magic uri umuhanzi ese uririmba n'umuraperi ni R&B ni gospel afrobeat and reggae na reggae yeah so rero nakwibaza kuririmba wabivuyemo ubumaji ubuvamo ubukomeje ubuvuzi bwawe subona kuko birakwinjiriza kurushuko birakwinjiriza kurushuko ibya mbere byakwinjirizaga kuririmba umumaji kameme birumvikana ntibiratangira kunyinjiriza cyane neza nkuko bikwiye umuntu avura abantu bagakira bimwinjiriza kubera ko abantu abafashije ndabashimira mbere mu kumenyekanisha impano zanje za magic mu kumenye kumfasha gusohora indirimbo abamfashije ndabashimira noneho birumvikana mu by'ubuvuzi sindabona abamfasha n'ubwa mbere n'abambonye n'abanyamakuru bansuraho mbere y'umuvuzi bivuze ko hajya ni mwebwe muri kiye kinyamakuru Isumba TV Isumba TV Ego.
So isumba TV rero urumva muransuye wenda mwumfasha kungereza ku bantu bo baba bafite ikibazo cy'uburwayi apa naba bakunzi bo muri magic gusa apa naba bakunzi bo mu ndirimbo ahubwo noneho babakunzi bo abarwayi nibo noneho ubu nifuza nufasha kandi imiryango ku murwayi irafunguye ariko ku muryango w'abantu bakeneye ubumaji cyangwa bakeneye kumubona byarahagaze sokuru yarambujije sokuru yarambujije nimba mukeneye kubaza sokuru impamvu yambujije cyangwa kumusaba ngo ampe uburenganzira birasaba ko mugurigi cyangwa muzariguru ubutaha hanyuma ryagiriwe ariryo ribabwire mabwire Black number one yego witwa yego uravura indwara z'amarozi cyangwa se indwara za bata by'ibitamikano ibirozi twumva ngo barabibatamika cyangwa se barabibatega indwara z'amarozi tuvura birumvikana tuvura mu buryo butandukanye turasuzuma tukavura noneho tugakingira so iyo tuvura rero indwara z'amarozi izo baroza abantu bakoresheje imiyaga natwe tuzivurisha imiyaga ese birashoboka ko wavurisha umuyaga ego hanyuma iyo tuvuye n'izindi nazo twifashisha imiti ikomoka ku bimera ibinyabuzima biguruka n'ibitaguruka birumvikana n'igi riri mu binyabuzima biguruka buriya bitaguruka biguruka kandi bitanaguruka kuko ni inkoko igi ubundi turibona nk'inkoko ariko noneho twebwe si inkoko kugeza ubu sokuru abasha kuza akavugiramo ni inzu ya sokuru ku igi twebwe yuri tuzaniye rihita rihinduka inzu ya sokuru Black na re number one rero ari ikintu abakunzi bawe cyangwa se abifuza ubuvuzi cyangwa se abakeneye ubufasha kuri wowe bibaza se Black na number one ni umusore ni umugabo so bakibaza ngo ni iki je ndi byose gusa mfite umwana ariko nta mugore mfite umwana yitwa Kadete ari Tanzania ari kwa nyirakuru Tanzania umwita Bitres ni umukecuru yahoze abana hano mu Rwanda mu karere ka Kirehe ariko aza kwimukira yo kubera umukobwa wiwe kuko yabonaga agenda asatira izabukuru ubwo umwana wanje nihari ari kwa nyirakuru ni naho nyina bari kumwe hanyuma nje ndi mu myaka 40 uri umusore uri n'umupapa birumvikana ndi umusore nkaba n'umupapa yego nibando mu pere abamama badafite abagabo babita abagare jendi gariso pere muri make birumvikana yego ko Tanzania niho kavukire no navukiye mu gihugu cy'u Burundi mu ntara ya Cankuzo komine Gisagara ariko Tanzania niho nigiye umwuga cyane niho nagiye mfatira experience ku mpano zanje kuko haba abantu bafite impano cyangwa bakongerera impano hari ihuriro ry'abantu b'abanyempano nanje nagiye nk'umunyempano mu ihuriro ry'abantu b'impano ni Tanzania Sumbawanga nabaye Muleba Buhaya mba Kibondo mba Kahama n'ahantu hacukurwa amabuye y'agaciro abana baganga benshi cyane nabaye Rushaho Ngambangara mba ahantu henshi muri Tanzania. Ese hari ikibazo abantu bakunda kwibaza cyane iyo umuntu mani hose narahabaye yego iyo umuntu igisukuma ndakizi iyo umuntu avugwa ko ari umuvuzi gakondo cyangwa se umuganga muri make abantu bavuga ati uriya muntu isa n'isa yanaroga uriya muntu ni umurozi ntabwo tubyizeye ko ari umuganga exactly turibaza se Black na Bani ntabwo waroga cyangwa ntabwo wagira ibintu uterereza hano ubundi twebwe kuroga twumva ko umuntu wese ku isi ya numurozi cyangwa yaba umurozi ku giti cye kuko niyo ugambaniye umuntu kandi ukamugambanira umubeshera kire kunamugambane basi
yanabikoze ari kumugambani umubeshira uburozi buri ugiye nkana abantu bavoma amazi kuko hataragera wenda iterambere robine ukanyaramwe mu mazi abandi barimo bavomera hepfo ukitumamwe abantu bavomere firi ya harimo akoja ubizi neza uburu umurozi so birumvikana kuroga rero nta muntu atoroga ahubwo twebwe tureba umuhamagaro umuhamagaro wanje si ukuroga n'ukurogora kurogora cyangwa se kuvura ya birumvikana rero abakunzi badukurikiye cyangwa se abantu bifuza ubuvuzi babuze aho bavurira anga sano amini Black and Mbwani aravura kandi avurira mu biguruka mu bimera imiti yihingira ku giti cye cyangwa se we yishakira mu byatsi uravura kandi byumvikana se hari ubuhamya bw'abantu wigeze kuvura cyangwa se cyangwa bitangiye vuba no ubuhari abo ndimo ndakurikirana ariko kubavuga amazina si byiza kuko nk'ejo nagendanye n'umuntu abantu abonye ngiye kuvura amarozi abantu bambonye bagenda bampagarika cyaravuga ati reka ngende nihishe agendere hariya nanje ngendere hariya kuko uri camamare bakubona nk'umurozi barahita bango nazanye umurozi wanjye so kubagira ibanga ni ingenzi no kuvura twebwe birumvikana kuvugana na muganga ni ibanga abo mvura barahari maze n'igihe kenshi mbafasha ariko ntabishyiramo encouragement ntabishyiramo imbaraga cyane habiha umwanya munini ariko ubu kubera sokuru yantegese kubiha umwanya ubu nibyo nibereye ese wayerekana utumwa ngo so ndetse n'umuvandimwe wawe watwakiriye atubwiye tube turetse gato ha uri kuvugana na sokuru cyangwa se urimo kuvura sokuru utubwira iyo ntarimo mvugana na sokuru nuko wenda babizi ko umwanya munini mba ndimo mvugana nawe ariko hari igihe mba ndimo mvugana n'abandi bantu batandukanye nk'abahanzi cyangwa bashaka mbabwira ati ubu buhanzi nawe uvuyemo ese iyo kariya warayiretse ibintu byawe by'ubuhanzi warabiretse narabiretse ubu nabiha nabihagaritse nzongera kubikora ruko sokuru yabinyemereye yadutegetse gukora ese ukora ukurikije ibyo akubwira murakorana turakora niwe nkoresha niwe boss wanjye niwe boss ubu ngo baha mu nzu tugiye twamusanga no kumubona ntiwo mubona niyo wakinguruka reba nta kintu ubona ari kuzanyigi sokuru mwavugana mwavugana gusa utamureba hanyuma ndimo ndashaka n'ukuntu naza n'ibitambaro ku buryo yazajya abiyereka ku bitambaro bakamubona isura ye ukamanika ibitambaro yego hanyuma mukanavugana mumureba cyangwa akaba yokwereka ibyawe byose nk'uko ubu afite ubushobozi bwo kukubwira ariko ubwo izo mbaraga zose yaraziguhaye ya izo mbaraga zose ndazifite bivuze ko ni umurage n'umurage yahaye yari afite awuha mama awuha papa awuha umuryango abantu benshi mu muryango nta muntu yorwarana nirwe kwivura birumvikana twe tuvura indwara zose zananiranye mu bandi bavuzi ba gakondo kuki wowe utagaragaye kuki utaragaragara nk'umuvuzi uzwi nk'abara bose bagiye bamumara abo mwagiye muhurira ku mateleviziyo nje ntabwo nshaka gukora ubuvuzi bw'ikinyoma bugamije amafaranga sinabwo nifuza gukora kuko je mfite impuhwe n'imbabazi z'urukundo rw'umurwayi birumvikana ibintu byo gushiraho ibintu by'ibikabyo birenze byo kubesha abantu ntabwo ari byo je nshira imbere ahubwo je nshira imbere kuba nakwakira uje neza utaje ubwo ntabaje je ntibindaba ese Black hari abantu wigeze kuvura bakaza kugushimira nyuma barashyize ya biraboneka no kuba nambara neza gucya nuko abantu nyine hari abanshimira urabona mu nzu nta kintu mba mfite njya muri hotel nsohoka ngiye kujya cyangwa ngiye gufata akandi kantu birumvikana ntabwo abarwayi baraza ari benshi birumvikana niyo bwije nta murwayi aje kuko bataramenya ahari ntabwo barabanzi biragoye kugira bamenye rero ni ukuvuga ngo nibamenya bazaza ariko mu gihe bataraza jewe ndacyabayeho fashwa n'abandi bantu nagiye ngirira neza nkavura ibisebe by'imifunzo se nkabavura
ibibyimba nk'abavura indwara z'uruhu n'isi munda abantu babuze urubyaro munda abantu nk'abo bose je ndasuzuma hanyuma nkamufasha uranakingira ndanakingira niki wakingiza urakingira kugira abatazarwa ukanashura kugukingira nk'inzoka nkagubikamwe nk'umuti w'inzoka izishyamba ntizikuge none inzoka ya guteze ngikurume ku kirenge wenda kukutari wambaye amasogisi Yanzo kigahita yumva nawo nuka nk'inzoka ngenze ikanagwa nkiri uyire ukabonira nyonyomziragiye yari yateza ariko ari umuntu atakingiwe ihitimu imuruma rumvikana je no muruzi ngona ntiyanjya irumvikana nshora no gukingira nk'ibyawe ntibyibwe n'urugero nk'ibitoke umurima se cyangwa inzu yawe cyangwa iduka ntigibwe umuntu yaza agasanga rya duka riri mu mazi mu nyanja ibirumvikana nk'inzu yawe abajura baje kuyiba bagahita basanga bari mu nyanja cyangwa se bagahita baharenga kandi bari bahageze bakaharenga bagera imbere bagasubirana mwa ati twaharenze nanone bagaruka ukarinda bo bakeraho bagahita bafata ibyo ntukabyemezwa ni iki nuko abantu botangira kuza gushaka kunsaba imiti yo gukingira nyene hanyuma ukabaza nabo yivuza usanga atarabikingitse ya bisaba iki bisaba amafaranga menshi ko kugeraho no guje icyambere nuko baza nta kintu gisabwa cy'amafaranga icya mbere ni ugusuzuma yego icya kabiri ni ukuvura gusuzuma ni amafaranga uca gusuzuma consultation ni 10,000 ni nayo mafaranga ntunga yego atunga n'abantu bamfasha niyo mafaranga mfasha mu matike ya mainite kugira utuntu so ni 10,000 kandi ntibaratangira no kuza ari benshi ubwo iyo nkusuzumye shobora no kukuvura yego nshobora no kukuvura icyarwaye none ukazanyishura nyuma ikindi sijewe naka amafaranga yo kuvurwa ni sokuru ayaka sokuru ayina buze muravugana urumve kugira ngo rero umenye amafaranga uzishura uguri igi ryonyene igi uriguze uhita ubasha kumenya indwara urwaye ukabasha kumenya amafaranga wazatanga igira ibisi ego igira ibisi urigura muri botike ukarizana wewe urizana mu kuboko kw'ibumoso nese ubwo wabwirwa n'iki uri kuturizana mu kuboko kw'ibumoso kibumoso cyangwa mu gafuka kibumoso mu mufuka w'ibumoso urizanye kuboko kw'iburyo wabiki ntabwo byemewe ntibyumvikana neza ni damahame yanyu ni cyo mugendera mwe so kururumva buri akaboko k'iburyo haba gafite ibindi bintu yaso abantu rero bakumenyereye ku izina rya Black number 1 se niko witwara rye zina niswe kuva kera banyise Lukara na sesengura mu cyongereza nkasanga ni Black yego ayima nanje ndari translating andishira mu cyongereza kugeza ubu ntirikiri Black ahubwo ni Dr. Black birumvikana Black number 1 rero ni umwirabura wa mbere kandi nanje ndirabura simbesha nikundira niba aragirabura kuko ryo ntiripfa gucafura nago ricafuzwa wo rikora ntiricafuzwa ntiricuya nta n'umuntu azaricafuza ngo bikunde se niki wabwira abantu cyangwa se abanyarwanda bagukurikiye bibaza ngo bavuga ati Black number 1 ni umurozi ni umugome akora ibi kandi koko ufite umutima w'umuntu uravura niki wababwira cyangwa se abagiye baguharabika je abantu bamparabitse abantu bantoteje abantu bamohoteye abantu babwira ati nimusubize kabisa inkoni zanyu n'inkota mu rwubati kubera ko je Black number 1 ahubwo no bahadresi yo kunsanga kugira ngo ufite ikibazo mufashe udafite ikibazo ntawe nshaka yego ariko ufite ikibazo kwera merewe nabi no mufasha asigaye na adresi ariko je mbabwira ko ndi umuntu nk'abandi yego nubuhanga nubuvumbuzi nkubwo nabandi baganga bafite bakora ibinini nkubwo nabandi baganga bafite bakora bavurisha imiti ya kinyarwanda bavukiye amezi 9 nanje navukiye amezi 9
ngira neza aho nciye hose nta muntu ansaba ngo mwime kireka ntafite so ubu muntu ndabufite ntabwo nohemukira abantu kuko nanje sinkunda bampemukira abahemuka nabo bazabona ingororano ku munsi w'imperuka kuko je ndi n'umuntu w'Imana yemera Imana nize iyobokamana nize Korowani na Bibiliya byose byarampuguwe n'ababyeyi n'abantu benshi babajyanama mpura nabo bangira inama z'ukuntu nokora ibyanje mu mahoro abakunzi banje banshigikiye usanga icyo mbashimira baramfashije kandi banamfasha kumpa n'inama nziza mu bushobozi bwose no kubaho nambaye njya sinishwe n'inzara so birumvikana je wico no baha na adresi baje bansanga adresi biro ya mbere mbona iri hafi ni telefone telefone yanje ni 07 6562 6179 wabasubiriramo bakaye 07 6562 6179 no kuvuga ngo hari n'iyindi ariko zo bazaje bazibona kuri flyers ngiye gutegura ama flyers dupapuro tugaragaza indwara mvura nyirizina ndetse na uko nubwo ari zose zananiranye indwara zose je zananiranye mu bandi bavuzi ba gakondo cyangwa bakizunga umuntu aziko yagiye Loha Faisal bakananirwa kaja Kanombe bakanakaja CH bakananirwa kaja kwa Dr. Sarongo bakananirwa kaja kwa kuri ba bavuzi bose banyira amasabo ebana uwo banani wazaze nanje nde ubwo burwayi nitange nitange kuko ubuvu abavuzi baratandukanye mu buryo bavura abavuzi baratandukanye turatandukanye je birumvikana indwara z'amarozi yoherejwe mu miyaga nyavurisha imiyaga kandi indwara nk'izo z'ibisebe by'imifunzo byarozwe mvurisha imiti ya kinyarwanda ubwo nayo urabona amashamba narateye hano imigombe iki imyenya ibintu nk'ibyo Nizi nyanya zose ziravura bino byose ubona ni imiti izo dikora ni indabyo n'inyuma ibikakarubamba ho sinzi zengurutswe n'imiti so mvurisha ibimera ibinyabuzima biguruka ibitaguruka kandi birahari ndiyerangira ibyo uvurisha bitaguruka ibitaguruka nshobora gukoresha nk'intabonwa nshobora gukoresha nka mburumbonye n'udukoko utwo twishyamba tuzwi nshobora gukoresha wenda buriya ese n'inyoni zitandukanye ya n'inzoka turashobora kuzivurisha iyo tugukingira hari utuntu nyine dushobora kugukorera tukagukingira ntizakujye birumvikana nk'amahwa y'isamaki uyashize ahantu amahwa y'ifi ubwayo ni umuti inzoka ntizoza ego inzoka nta nzoka yo kwinjira mu nzu cyangwa ngo igutere kubera ari amahwa y'ifi waba washitse nk'ahantu runaka so imiti ikomoka ku bimera ku binyabuzima ni myinshi cyane nk'amavuta y'intare turayavurisha n'imvune gusa amavuta y'intare yakura hehe amavuta y'intare nyine mu bahigi abari abahigi baba nka za Tanzania iyo turatuma kuko Tanzania abari abahigi benshi kandi bashobora guhangana n'ibyo bikoko birumvikana n'amata y'imbogo bobo baba bashobora kuyikama kuko nabo baba bafite imiti myinshi kandi nanjye ari je imbogo uyinyeretse noyikama kuko mu miti mfite harimo imiti nanjye iri mu mubiri wanjye ntabwo hoburamo nk'ibiro bitandatu biri muri uyu mubiri wanjye by'imiti gusa by'imiti itandukanye warikingiye ariko ntabwo wivuye narikingiye naranivuye Jesse ndwaragurika baza mu bindi bitaro nojayo wenda ari ukuvuga ngo ni nk'imiti runaka yindi kubera dufashanya abaganga natwe ariko ahanini
indwara nyinshi ndazivura. Ya turi gusaza rero twagira ngo ugire icyo wabwira abanyarwanda, babwire address nimero zo wazibahaye, babwire ahantu ukorera kugira ngo ndetse babwire n'abafite izo ndwara nyinshi zananiranye ikintu ubu ahantu ntuye ndi mu murenge wa Gitega mu kagari ka Kinyange. Akagari ka Kinyange mu murenge wa Gitega rero niho ndi kwakirira abantu mu rwego rw'igihugu, ni muri Nyarugenge birumvikana ni mu muji wa Kigali. Yego. So hanyuma ikindi nifuza abantu benshi bitangazamakuru uko bagendaga bamfasha muri magic bifuza wenda kumbyaza n'umusaruro kumurikirisi hanyuma isikande wenda itanze n'akantu runaka n'ubundi itangazamakuru ari bumwebwe nifuza ko mutocika intege mwohora mugaruka. Ariko mukagaruka namwe mugamije kugiraho mungeza singume muri ubu buzima kuko urabona ko nk'inzu mbamwo ntabwo iba ari inzu inzu mba ndimwo nicayemo ntabwo ikwiriye, nifuza biro ku muhanda ahantu hatagora umurwayi. Yego, nibwo buvugizi nifuza ahantu byibuze nk'iriya ni tuwarete, haba hari nka tuwarete ebyiri zitandukanye, hari nka dushe ebyiri, urupangu mbega rutogora umurwayi rutarimo masikariye ku buryo hoba hari ahantu abantu umuntu yoza afite uburwayi bw'ubumuga akangeraho atarinze kurira sikariye cyangwa kumanuka sikariye. Ariko ibyo byose birumvikana izo nzu nazo ziba zihenze kandi ibyo byose nuko abanyarwanda cyangwa abankurikira cyangwa umuntu wese yifuza ko ubuvumbuzi n'ubuvuzi bwanje bitera imbere yoncishiriza inkunga onireyi ni kuri mobile money yanje ni ya numero 0 7 6 6 1 9 agacishaho inkunga yohita inshikira kuri iyo nomero. Hanyuma abandi nifuza ni abantu bo bari nk'abafatanyabikorwa bokomeza kushishikariza abantu kuza kuntera inkunga. Ushobora kuza kuntera inkunga hano ahomba ukazana inkunga yawe n'ubundi ikangeraho utiriwe unayicisha kuri telefone. Asigaye kugira ngo iri vuriro ryiza mvure neza ko je mfite impuhwe n'urukundo n'imbabazi ku barwayi. So turimo gusoza rero mwabyumvishe ko ni ibintu bigiye bitandukanye ndetse biteye amatsiko kuba igi ryavuga live bireba imbere ya Braka number 1 umuvuzi gakondo. Ni mu bishaka murarigura cyangwa muzagaruke nimwe mwagakwiye kwemera kuzagaruka cyangwa umutwaro w'ibiti uri mu ivide. Ibi nabyo wakibaza se yabishyizemo gute byagiyemo gute. Ibi nanjye ngenda tubibona byinshi kuri Braka number 1 dusobanukirwe byinshi. Birumvikana muzagaruka. Wakibaza se ibiti yabishyizemo gute byagiyemo gute. Birumvikana muzagaruka kuko mwana ntungu yego ibi bifite ubushobozi bwo kubikuramo. Wagenda ukuramo kamwe ariko. No mbikuramo bihambiye gucya nkanabishiramo bihambiye urari meno kongera ukariho. Ndasenga mfite amagambo umutongero wanje utuma ibintu byose bikoreka, hari icyo bita umutongero. Yego. Umutongero rero abantu bumva none kuba ufite ubwo bushobozi ntabwo ikintu cyose wifuza ku isi wakibona. Hari ibyo banze birumvikana sokuru ni nta hari ibyo banza kubaza ntarampa ububasha n'uburenganzira bwo gukora ibintu byose kurema kugira gute ibyo byose nawe ya muzagenda musobanukirwa rero byinshi birumvikana sokuru. Ego isumba TV ego ndayimenye n'abandi bakunzi bankurikiye ndifuza ko bayimenya bazajya gukurikira ku Isumba TV kuri Nyaminga TV. Abandi bose bari basanzwe bamfasha bitangazamakuru boshe yaringana n'ibintu byo kwisumba bikagera kure kuko je ndifuza ko ubutumwa bwanje bugera byibuze kuri buri wese n'utarwaye n'umuntu atarwaye bikamugera kuko simba nzi gihe azarwarira cyangwa simba nzi gihe azahura n'umurwayi akamundangira. So ndifuza ko bigera kuri benshi kuri buri wese nubwo batoza bose ntifuza ko baza bose ariko bakabimenya bose ya Braka rero yabwira abakore like
yes, share and subscribe. The table can look on comment. Yeah, prepare your yes. Sumba TV. Eva gire comment, Eva Shiraho, Zangiraho, Kokonan, Jembandi, on Rain. Kunat Kwanichira Vikamujeraho. Ego, Ego, Braka and Bond, Dero, Nichu, Abgirava Kunza, Everati Girakuza, Gumamino Jama, Shitango, Sebjo Kuri Manichu, Avise, Birum Vikana, Magike, Changwa, Magi. Cyangwa se ibi byo kuririmba abakunzi babyifuza ubwo nifuza ko bogira boza ari abashoramari noneho bakaza bakagura igi bakarizana mu kuboko kw'iburyo cyangwa ibumoso cyangwa mu mufuko w'ibumoso hanyuma bakaza bakabaza sokuru bakamusaba iyo sokuru umuntu mubi nta